Aya ikeci yanjye se. You don't know. You don't know why it's going on. Iwi data wi. Za mbwa z'imvuna muheto ngo ni imbeba zaragiriye we. Cya. Ariko byiwe ndaje ndazitega. Ntabwo bishoboka. Cyayiriye ndi mba hehe mwana? Baba, se nzamubwira ngo iki kariho wari wayiguze. Ariko ntacyo. Iyi niyo nzanamujyana kumusaba. Yesu! Hello! You think say they wise? Yego. Jesus! Shiri ni wowe. Nari ndi ahantu nyine hano mu gishanga, ubwo sinzi ahantu twahuriye tugorana gukubita ka gift kawe nari nakuzaniye. Sorry yo, sorry yo. Ubwo nanjye ufitiye gift. Iwi sasa rero ubu ngubu ndaje duhure. Kajye ndaje cisapanye ubundi duhita duhura. Sawa. Okay, ndaje noneho. Yesu! Nta no kwirirwa mfunga imashini noneho. Ahubwo kanyaruke. Nitunganyemo gutya. Sikima bari wi ahubwo se nari buncishe n'ijisho mani. Will you keep quiet? Zirike fresh. Apostle, we hear of this. Ndaje nkupitaniza hano mu bishanga wose. Tuhurire hariya hirya. Ngataniye gift takaswima bari. Ndaje nkwereke uko kari. Umva ndikuza mwana wi telefone yanjye ndibuze wi mwana wi. Sawa. Urashobora kuba baratera umwaka. Alo, ndikuza mwana we. Nagahinda gusa gifuti yanjye sha ntabwo nayihomba ahubwo ukaguma umeze ucangaho. Ndagasingingira sheri ngomba kuma impano ndagasa. Alo, yewe ya mano nshaka ahantu ishyira kuri polisi. Ubu ngubu ngiye nakoze impanuka ahubwo ntegereje katiriri polari ngaba ariyo izinkuramo. Yego.